inzara mu muhanda kuriga no kwibwa no mubiri mwana witeka ngame strategije uko byose ari bo babikoze kandi uzi nuko biri bugende ariko ngame tugusabye insinzi nk'abana bawe mwana witeka ngame zikomeze kudufasha kandi duhinsinze widehere wacu mwami n'ikindi gihe cyose ngame zakomeze kutugaragariza impano yacu mwana tugusabye ko mwana cyangwa dukora mu izina rya Yesu Kristo amen I'm going to go to the house. Twirinde gutirisha to general no Thank you.
twagiye. Yeah.
Okay, so Ronjero.